Ikureba ukuntu abantu atari abana beza bihorere. Hari abantu bari kumva ku iposte y'umugore wa Sabe ari ukurenzaho. Yanditse ya postinze yafashe ya akora screenshot y'ibi photo Sabe ari postingiye. Bibereye mu rukundo n'umugore waheta atangira. Ko muvandimwe Sabe sindi mubagutera ibuye, sindi mubagutera amabuye pe. Kuko ibyakubayeho bibakobagabo n'abagore ibihumbi. Satani fata umugabo ufite umugore we w'icyuzungerezi mwiza ikamutegeka kuryamana n'umukozi mu kazu kagahegene cyangwa ikamumanura ikamuzana mu biziriko hari inyuma behind Satani nemo ikakuzana mu karogi kamafuti kanuko ufite etage bamo genda savuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi rugendo ruhire. Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane n'abadukurikira iminsi yose bari mu bice bitandukanye, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda. Ndagira ngo bifurize ibihe byiza no guhirwa mu byo muri gukora byose. Imana ibabe hafi mu byo muri kunyuramo byose. Nitwa Gakire, ni kumwe na Chobi kuri kamera, abano ndi kumwe kuri mikoro ya kabiri na mugenzi wanjye Tuyizere Inosa aka Jerry. Waramutse neza sanga neza. Amahoro na amahoro. Nari maze igihe ntaza kuganiriza abantu uyu munsi, ariko turabaganiriza kuko tumaze igihe turi kujyana abana mu masomo. Yego, shahara abantu benshi bambwiye ngo ni nkubona nza kubwire ngo warakoze cyane, so bumve ko nyine ntumitse ubutumwa mbutambukije. Warakoze cyane ndetse n'uwo mwafatanyije Ndimbati. Yego, kuba muri guhagarara mu cyuho mukagira ibyo mufata mukabihesha agaciro kanyako, rero ni igikorwa cyakoze abantu ku mutima kuba mwarafashe bari abana mukabajyana ku ishuri. Yego, Imana yaradushoboje bigenda neza, kandi n'ibindi bizagenda neza kubera ko Imana niyo idukoresha ikanadushoboza igashoboza n'abantu bose. Nanashimira n'abantu bose bagira uruhare mu gufasha abantu batishoboye. Abantu banyarukire kuri YouTube channel ya Jerry Rwanda Gospel bakore subscribe. Yego, turashimira cyane, tumaze kugira umuryango mugari w'abantu 10,500 barakoze cyane babikoze. Tuzabimwira abantu bagiye no kuri Inside Rwanda ni channel nshya nayo ebana niho hari kunyura spaces zose. Umuntu ubutazi kurikiye zinyura kuri Twitter yahanyarukira kumva ibitekerezo by'abantu batandukanye. Buriya ibintu bibira ahangaha ku mugaragaro cyangwa se kuri iyi mihanda nk'uko bakunda kubivuga, buri wese abafite igitekerezo atanga. Ariko tukibutsa abantu muba mugomba gutanga igitekerezo cyubaka, apana ibitekerezo bisenya. Yego, noneho mbere yuko dutangira, reka mbanze nibutsa abantu badukurikiye ko hari uburyo muziko tujya tubarangira ibintu byiza. Abantu banyarukire kwa Ruja Mafonzi, acuruza amatelefoni meza cyane, akorera mu mujyi muri Car Free Zone. Abantu bahagera afite iPhone z'ubwoko bwose kandi original, yigira ku ruganda, akagira n'ama Samsung ndetse na accessories cyangwa se bijyanye na nibijyana na telefone, ama ecouteur, ama bluetooth, dusaha tuba turi connect na telefone, byose biri OG. Muhamagari kuri 0782 77 5 4, ubundi ugereyo uze dukomezanye urugendo tumeze neza cyane. Ngira ngo uyu nibwo bwa mbere nje kuvuga ku bintu biri imihanda, ariko ntabwo nje mu bintu byaende bavuga ngo nanano twasa mutwe. By the way, ni igitekerezo, buri muntu wese buraba yemere gutanga igitekerezo nk'uko mbona hari abajya muri comment, kuko umuntu azaka dusaba ikiganiro natwe twabonye ibintu, hari uburyo tubisesengurira hamwe n'abakunzi bacu. Maze iminsi kuri social media nyirango ni mugani wa mugenzi wacu Manibu, ni uvuga ngo ni episode uvuga ngo ni ibintu biya biza uruhererekano hajyaho ikindi. Yego, niko bimeze byo, ngira ngo ibintu byagiye biza bisimburana, hakaza runaka akavugwa akagenda, hakaza undi akavuga akagenda, ariko buriya iyo umuntu uri kuvugwa ageze amahirwe hakagira undi uba next uvuga baruhutse. Harimo abantu bamwe baruhutse muri iyi minsi, yego bitari kuvugwa, ibyabo byagiye ku ruhande. Ubu inkuru tutakirengagiza iriho ni ya mugenzi wacu Murungi Sabe wa Isimbi TV. Ni inkuru iri kuvugwa, bo byari byose hari uburyo tuyivuga mu buryo natwe
aba YouTube mbona tuba turi cyane cyane burani natwe dukabiriza inkuru cyane hari umuntu wavuze ngo mbere YouTube star izaza ibintu nk'ibi wasangaga bikemurirwa mu miryango yego yego ntago washoboraga kubona umugabo umugenzi wawe ari kugira uko yigenza ngo fate video ibyo nta byabagaho no kuvuga ngo izi YouTube cyangwa se iyi mirongo migari ikorera kuri YouTube arizo bita social media buri wese yayigizeho access cyangwa se ku ruhande rumwe hari ibyiza bitandukanye na mainstream yego eh hari ibyiza hari ibyiza YouTube yakoze nk'ibikorwa byiza ari ariko noneho hari nibintu twavuga yagiye yangiza muri societe no kuvuga ngo zikiza zari platform wo kuza gutangira ibitekerezo bikira umwimerere umuntu yatanga ubuhamya bukaba ari ubwe bwite abantu banamufasha bakamenya ko hari uwo bafashije uri mu buzima bumeze uko kuntu abantu batangira kuvuga bati eh kumbe bino bintu birarya ibintu bita script umuntu kandi ku buhamya butamubayeho ariko buteye agahinda kobera ko yabonye mugenzi wabutanga bukagira icyo bumufasha yego nawe akaza kubeshya nubundi tujya ture hari umuntu ureba filime yafatwa n'amaranga mutima arabizi ko yakinwe akarira yego. So harimo nabandi rero babahanga bazi kwandika script yakandika ikintu kitabaye kugira ngo afate amaranga mutima yabamukurikiye yego ngira ngo ibyo byose byagiye biba YouTube iraza turakora bigenda neza atangira no kuzamo amashyari amashyari ku bantu bamwe na bamwe tironaka teye imbere ego ibi nibi kurwanira views kugira ute ibyo ni ibintu abantu bamwe na bamwe bagiye babibona abanyamakuru akaza kaza afite ikibazo na mugenzi we ngira ngo nibyo byeje ubundi byanabaye kugira ngo biturike binaje hanze ngira ngo umuntu bitayago niwe wabaye nko bituritsa arabivuga ariko burayago yaravuze ariko hari nabandi benshi batavuze ariko wenda bashaka kuba yavuze ibye nyapuri wese agira inkuru buri muntu wese afitiye bitanavuze ko abo yagowe yavuze aribo wenda bashobora kuba barakoreye ibindi gakire kuko ushobora gusanga nanjye hari nko mu YouTube ugenda uravuga ati gakire nawe uzi ibyo yankoze yego uzi ibiki buri muntu wese wenda aba afite inkuru ye inkuru ku ruhande rwe imeze ku ruhande rwe n'uburyo yabivuga ngira ngo riri inkuru ya mugenzi wacu Sabem impamvu iri gukura cyane impamvu yabaye nini first of all Sabe ni umunyamakuru munini cyane nuvuga ngo always when you are on top uburi on target y'abantu benshi abantu baba bagushakisha yuri hejuru kuvuga ngo baba bakuriye hari abagufatiraho icyitegererezo hari abumva ko bakumanura bakajya kuri wa mwanya hari nabandi noneho baba batishimiye ko ukomeza kuba uri hejuru niyo mpamvu most of the time tujya tukunda kubona ko nyine ba bantu baba bakora cyane aribo wumva ihangana ryaje rinini cyane ngira ngo Murungi Sabe ni umunyamakuru wabayeho ari behind camera abantu adashaka kugaragara kuri kamera cyangwa agaragaza isura ye yego bitewe n'uburyo umuvandimwe n'umuntu wagiye ukora ku binyamakuru bitari bitagaragaza amasura cyane na YouTube itari yaza yarandikaga yari umwanditsi kuva ku Nyarwanda kujya ku gihe ngira ngo yavuye ku gihe atangiza Isimbi TV na isimbi.rw n'ubundi yari umwanditsi anatangiye gukora ibiganiro bya YouTube rero akabaza yicara inyuma n'umuntu abantu bamuzi udakunda ibintu by'amafoto kuko kandi afite platform nini wenda yakagiye kushyiraho ayo mafoto ariko ntabwo abikunda ibyo rero sindi buze kugaruka ku byamuhaye mvuga ngo nibyo cyangwa sibyo ibiri kuvugwa ko muri kubibona niko twese turi kubibona sinari impari sinafashe video nta nubwo wenda wayifashe yatweretse behind wenda y'ibindi sibyo ko mukanya ari umudamu mpamagaye arambira ngo ni ko muri kuvuga ku bintu bijyanye ngo busambanye ngo Sabe ngo nangwino ufite foto cyangwa video bari kubikora Samon ndagira ngo mbere n'abantu bose badukurikiye video uko uyibona wigira ibindi yihuza nabyo yego umuntu yakorera ikiganiro ahantu hatandukanye kuko bajya babona ibiganiro byacu nk'ubu turi twicaye muri salon Sabe nawe afite ahantu yajyaga akorera ashobora kuvuga ati nshaka guhindura lokasiyo buri muntu wese afite uburyo apanga akazi ke nibyo n'umunyururo rwego simvuze ngo kuba bari kumwe nabyo simvuze ko ibyo abantu bari kuvuga atari byo ariko sina nahamya ko
aribyo aribyo kubera ko nta proof yego je bigaragaje ko bari bagiye ibintu abantu benshi bari kugenda bavuga buri muntu wese ari kugenda byaneza urabona ariko iyi video ya kabiri yo ijemera nk'inono iri kugenda ihuhura igenda ikuraho du confusion twabanje mu ya mbere kuko abantu bari bazaga se ngo mutwereke video ngo asimbuka arihe yego ariko wowe umuntu wese uri kuvuga kuri Sabe uri umugabo imburi n'umugore ufite umugabo imburi n'umukobwa ufite umushiri cyangwa ufite umufiance rega ibintu byose bifata ubyegeke ku mugabo uri umuntu fast yego uri umuntu ufite ubumuntu ufite umutima nama yego kandi wanakosa wanabamuca uretse ko byabaye ku muntu uzwi ubwuzi ibihumbi by'abagabo biba biri mu maroji yego biri kumwe n'abagore bataraba abo biri kumwe n'abakobwa abo bantu se babatwikure bakashyira hanze byagenda gute ibyamubayeho nibyo bya video aho zo vuga ngo ari on top yego abari target y'abantu y'abantu benshi biriya bintu rero kandi abantu bibuke ko byari byanuganuzwe mbere ko Sabe na ngwino baba bashaka ko bafitanye ubushuti bwihariye ikindi byaje bivuga ko Sabe ngo ashaka ko ari we muntu wasenyeye ngwino ariko hakabura ikimenyetso no kuvuga reka ari akantu kari kabonetse nk'ikimenyetso kiza cyunganira ibyari byabanje amagambo yari yabanje kuvugwa mbere byagombaga gutindwaho buri muntu wese akabihe ijambo kandi kubivugaho abantu abandi bantu bari kuvuga ngo mureke kuvuga kuri Sabe ntago ushobora kubuza abantu kuvuga ntago abantu baravuga kandi byo cyane cyane umuntu ubitangaza makuru bakavuga ngo mwibuke ko afite umuryango abandi bakabavuga bati nawe hari imiryango yagiye avuga nabo yibuke ko bari bafite imiryango yago numva ngo yago ihagari kunzamo gute yago impamvu ndi kumwibuka nuko nabonye nabonye ra video yakoze yuri ya mugabo iri very professional ku bintu babisobanuye John nyaruko gufata amashusho yego ikintu narimvuze kuri Sabe ntizere ko nabahara atari kuregereta ko ibi bintu bari kubivuga icyo yakicuza ahubwo yakicuza ibyo yakoze mvuga nibiriya biri kugaragara mu mashusho haba gusesera hariya ko nge si mushyiraho ikosa ryo gusambana uko ntabyo nzi ikosa umuntu wese yamushyiraho ne gusesera yikanze iki cyatumye sesera one ahantu yanyuze abantu bari guhuza abantu bamuri hafi bavuga ko adakunda amafoto cyangwa kuba ya agashobora kuba wenda yari yumvisha abandi babe bari kuganira hanze hari imigambi bari kumucurira yibereye mu nzu agahitamo kunyura hariye ariko wane noneho tunabihuje ikindi kimwe ubihuje tutanagiye kure ubwo turaza kugira ngo tugere ku ngingo nyamukuru uyu munsi nako turagerageza turacyari kubanza kuvuga ibintu byavuzwe n'ibyakozwe n'ibyagaragaye tubihuza ukabona Sabe nangu yino byaravuzwe byonyine nuko wabona ahantu tudasanzwe tuzi kuri galaxy umwe afite umugabo bataratandukana byemewe n'amategeko yego undafite umugabo we yego undi nawe afite umugore babyaranye abana babiri Raisa Murungi ariko ikintu cyaba cyiza nuko umugani ari umudamu umbwiye ngo ko twese twizanye kuri iyi mihanda nituzo yatujya kuvuga kubera iki ugiye gushyiramo grand frère wanjye yibereye mu bindi wenda n'umucuruzi n'umwubatsi n'umubusinessman yikorera ibindi bintu n'umunyamasengesho kubera ko mfite ibyo nakoze by'amafuti yanjye byanzanye imihanda nawo kamwongeraho ugiye gukurura ugiye kwinjira mu muryango wanjye ndakeka ko iyi nkuru n'ahantu iri buze guhurira n'uyu mugore nuko nawe nabonye yabaye nk'ugira icyo bivugaho muri rusange mu gihe abantu bose bari bategereje kuzumva iruhande ruvugwa yego rugira icyo abantu bose bumvaga kuko iyi nkuru mu bantu ireba inaremereye cyane harimo umugore wa Murungi Sabe buri abandi bantu bose ntudukeregishwa two ku ruhande even n'umugabo wa ngwino kuko we n'ubundi basanzwe bafite ibyo bari bapfuye
bari muri processes zo gutandukana. Ibyo ntago twavuga ko iyi nkuru ishobora kuba yabakomerekeje cyane, yamukomerekeje cyane ku ruhande. Nuko mukanya numvise mugenzi wacu umunyamakuru avuga ngo ngo ari behind y'ibintu ngo abantu batamenye by'uburyo ngo Sabe yakubiswe before yuko tubona iriya video se. Yego, iyo ni nkuru numvise mukanya iri kuvugwa kuri dynamic na eminyawe ngo oriya nabagera menshi bwa mbere eminyawe yaraje aratubwira ati umuvandimwe yarozwe ibyo muri showbiz none aragarutse ati yarakubiswe umugabo wangu yinoti yabanje guhondagura umuntu bita murungisa be nibivugwa nyine buri wese abafite uburyo abivugamo n'uburyo yabyumvise kwe ibyo turi kuvuga ni video twabonyira hari siko twayifashe rwayisize hanze iri kuri all the platform ni ra video yavugishije abantu amagambo menshi ku ruhande rumwe impamvu yavugisha abantu benshi nuko ari Sabe Sabuzwi Sabe Wisimbi isimbi one of the YouTube ziri muri on top zaje zikora ibikorwa byiza sabutaje kugaragara Sabe wakundaga kuba ari mu bikorwa byo gutabariza abantu akagaragara ari kuri wari wasizwe mu majwi na mugenzi we yagwa avuga ati nyamara uri umugome nyamara mu minsi mike amarira wa ndijije cyangwa se agahinda k'ibyo wankoreye bitari byiza bizakugaruka ubwo bwa bari ubuhanuzi bwasohoye ntago mbiza ariko buriya hari igihe bavuga ngo icyo tuzategeka duhagaze mu kwemera Imana iri kutwishimira turi mu butware bwayo kizaba buriya hari akanwa k'abantu bavuma ego hari ubwoko butavumika ariko hari nabantu noneho bafite power zo kuvuma yego bigakunda ariko bahagaze mu butware yego bahagaze mu kwizera akavuga kubera kumpemukiye kubera kunkoreye umutima wanje wababaye yego nawe bindabivuze ntago mbihuje n'ibyayago ariko bijya bibaho kuba yago yaramaze iminsi avuze ngo ntago uzagira amahoro none subitwecere tuvuge ko Sabanezera bafite amahoro wana ari mu buribwe Imana imworohereza na kirevo bagaruke akomeza akazi ke izindi impungenge abantu bari bafite nabonye z'uko urugo rwe rushobora gusenyuka nabonye umugore we yabikonfirimye yabisize akadomo turaza kubarebera biri kuri ntuza kuri social media nibyo abantu babikomantinzeho ariko nanone ikintu cya mbere nubwo turi kureba iyi video yego tugaseka abandi tukayipostinga izi video za Sabe zirimo amasomo akomeye zimwe amasomo akomeye kuko kubera ko nakubwiye ngo yarari on top byahise bizimye izindi video ziri kugenda zisakara harimo video y'umuntu umwe yiri gusakara nawe ari kwikinisha umuntu uzwi one of the abantu umuntu uzwi nanakomeye biri gusakara ariko ibyo ntabantu benshi bari kubishyira muri telefone kubera ko none bari no kubona aya nta n'impamvu bagahita babirengaho ubiriho hari ni undi mukobwa uri famous nawe nabonye video ze naga biri kuvugwa cyane ako mana yanjye aba bantu ubundi batewe n'ibiki simbizi mukanya mukanya sinzi umuntu wari hari ikiganiro tutaragenda kure nabonye kuri channel imwe ikorwaho no mudamu hariho couple imwe ivuga ngo ubundi ngo kuki rwose ngo kuba yabijyamo ngo ntacyo ngo mugabo wese yafatwa cyangwa yagira intege nke. Bavuga ko yagiye ahantu habi. Yego. Ngo kuki yagiye mu duheje ni mu byi. Ibyo ni ibyagiye bivugwa bitambuka. Erega ni ukuvuga ngo nkuko biri kuvugwa bibaye biri related n'ubusambanyi. Ubusambanyi yuri kubukora buri umukozi wa Satani. Yagukoresha aho ashaka. Buriya Boss ni ukubwira ati Satani fata umugabo ufite umugore we w'ikizungerezi mwiza ikamutegeka kuryamana n'umukozi mu kazu kagahegene cyangwa ikamumanura ikamuzana mu biziriko hari inyuma behind Satani ni ikakuzana mu karogi kamafuti kanuko ufite etage bamo basize n'imodoka ku muhanda imodoka wayiparitse iri ukaza wigize mafia biriya bintu hari umuntu umwe uri wunduzwe n'umustari hari umuntu wambwiye ngo ko njya mbona mushuti wawe umuhanzi aje
ahantu duturanye ku mugore uhari watandukanye n'umuga ariko ngo ukuntu aza yambaye arika mufura ubusanzwe umuntu ntagakunda kwambara ingofero uwo mushuti wanje ariko uwo muntu ari kumpa ayo makuru nyina mbiye ati mushuti wawe buri gihe ngenda mubona nge naramuvumbuye niwe taza yambaye umupira wa ntuza capco yanuza iki jumper jumper y'ingofero none imbere agashyiramo indi ngofero akambara n'agapfukamunwa yongo mwe kanashyiraho rinete yuzwi ubuzwi uwo muntu rero kugira ngo mubone nabonye abantu bari gukomantinga ngo sabe ntagasanzwe yambara ibintu by'ingofero ariko ntabwo bivuze ko atakambara ingofero nimba hari hari izuba se yumva ashaka kugabanya izuba kuri yagaragara muri iri yantuza nyine muri ra video biri mu buryo nubundi we ngo yari yateguye bwa bundi bwe bwo kudabashaka kugaragara ko abantu bamubona ariko ikintu kimwe ntago nshima uyu muntu wasize iyi video hanze ariko simpamya ko asam uruhande rumwe tugendeye kuri uburyo kira gipango kimeze sabe nimba dakunda ahantu hari abantu benshi nimba dakunda kamera ntabwo yari gutekereza gukora ibyo sabe yari yakoze nawe uri kureba video byakubaho nundi byamubaho ahubwo ibi impamvu iyi video igiye hanze hari uburyo birisha kubigiye hanze njyewe nshobora gukomantingaho iyi video yagiye hanze nimba yaragiye hanze kuko uyu mugabo avuga ko yabanje kuvugisha sabe kugira ngo bicare babivugane hano namubwira ati ntuzabyongere nkuko yabivuze muri video avuga ati sabe nyamara ibi bintu ushatse wabivamo byagaragaye ko uyu mugabo ashobora kuba yari mu murongo wo kuvuga ngo aho umugabo aguye hundarenze hutwatse none se bishatse kuvuga ko yaramubonye inshuro nyinshi yego kubera ko uno mugabo kugira ngo akuremo video ayifate nimba kuri iki kiganiro yagiranye na nagikurikiye rwose harimo uburyo bwinshi bwuko ashobora kuba yaramaze kumubona inshuro nyinshi ndetse yanayimaranye igihe icyumweru cyose kandi yagerageje ngo no kumuvugisha bikanga wenda nibyo nari mvuze ngo aho umugabo aguye undarenza utwatsi hari n'igihe ushyiraho utwatsi umuntu akavamo uwo akavuga ati winkiraho ibyatsi kuraho nkuraho wimpisha aryo ushaka kugukavaringa mugenzi wawe we ntabibone nkaho ushaka kumukavaringa akabibona nk'ubundi bugizi bwa nabi cyangwa nk'ubundi ushaka kumukorera impamvu nari mvuze ngo iyi video igiye hanze uruhande rumwe ibaye igiye hanze yego nyirubwite yarabanje kwanga kumvikana n'uyu mu buryo bw'uko yamugira inama yego uyu nawe yarafite kwishyira hanze kuko uruhande rumwe iyi video ni isomo cyane isomo ni isomo ku muntu wese umugabo ushobora kubutekereza kuba wakora utuntu tw'amafuti wihishe isi ntisakaye hari igihe igisenge kivaho nawe wanyagirwa nanjye nanyagirwa n'abandi banyagirwa ibintu biba biri kuba sometimes kuri social media bitanga isomo ry'uko umuntu abagomba no kwitwara neza mani tukanihana tukava mu byaha umva ikibi cya social media we samo ntago byumva nuko ibi bintu bidasibangana ibaze nkuriya muntu papa wifashe agafata igitsina cye hanze afite abana afite iki kandi aka kavideo kazasirikira ntabwo bisibama nicyo mfa n'ibi biramara imyaka bongere bakagarura murangira abavuga ngo bigize ibyaha gusakaza ibiki ubu ngubu izi video ahantu ziba zageze n'abantu bari n'abantu none social media kuntu n'abari mu mashyamba n'abihishe n'abari he bose baba babifite urabwira umuntu ndi hano ngiye gakire wenda ntayo mfite sinanayisakaza ngo kame nta se wapi gusakaza amashusho yego si byiza abandi ubundi abantu baba banyandikira abansaba video nyine ntago zijya zigera muri telefone yanjye nabonye guhera kuri Jihad bamwira ngo nimba hari video ya Jihad ufite wampaye nkirebera mukanya ari umuntu umbwiye ngo nimba ari video ya wa mukobwa ndi kumva bari kuvuga ngo wampaye nkirebera ntazo mba mfite simbana nazibonye njyewe ncunga umuntu wayibonye nkamubaza nti bimeze bite mbwira wabonye bakampa reportage ariko ntabibonye nuko biba bimeze cyane iyi video ya muvandimwe irimo isomo rikomeye ku muntu wese w'umugabo ikindi nyine mugani ntitumuseke aba muri hafi mu mwegere ko uko byagenda kose ntago umuvandimwe ameze neza one afite uburibwe bw'umubiri Imana ikeneye kumworohereza icya kabiri ari gufungura social media zose akibonaho kuri title niwe gusa
kuri cover page niwe uri kuvuga imana imworohereze ariko n'ikindi abantu bagomba kumenya ara murongo wo muri biri uvuga ngo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpwanya na umunsi umwe nzagugira kabarore simbihuje niba ariko byo nabyo byashoboka ibintu byose birashoboka hari ukuntu tuba twihisha imana birashoboka ko ari byo birashoboka ko hari ukuntu twihisha abantu tukabishobora pe ariko imana ibikora kamera y'imana ibimeze ngo ibiri kugenda i watching over you ahantu winjiye mu karoji imeze ikuriho ikureba urabikora nka kwihorera bya bisomore kubagabo bose tukisubiraho twese twese reka tuvuge twese ndumva wahembwe kubagabo gusa eh nuko byabaye ku mugabo ariko n'umugore yanese yarari wenyine yarari hari umugore bari bari kumwe ninge kuvuga ngo ninde wateye ntambwe agasango ndi bose baraziteye bura ninde washutse ndi bose ne bakuru ntawamenye abashutse ndi bose barabyumvikanye asha umuntu uya kurusha amafaranga aragushuka aya nago washuka umuntu ukurusha amafaranga wa mushuka wa mushukanye uzi ko umuntu ufite amafaranga gushukisha ifaranga none se yabavuze ngo sugar daddy nta sugar daddy w'umukene ubaho sugar daddy harimo akantu ubuse ari derera na Salomo washutse undi ninde harari imbaraga z'igitsina gore nuko rero nuko rero bigihorera eh ari ari ukuri umuntu ashaka kugushima mu bwongo kwibagirwa eh nuko rero kibagirwa n'ibikamyo ugomba kudedwana kuburisha ari kumubwira ati ingwe password ya chano kandi ndabizi biri mu bintu bimwe aba YouTube aba protecting ariko ibintu byagiye bivugwa ariko ko yari yaranamuguriye na nagasaka yego ibyo byaravuzwe ariko nta proof no kumutiza kamera ibyo ni ibikorwa byiza kimwe nuko nange nayitiza mu projeze ibyo ni ibintu byinshi tushaka gukora ariko kintu nshima nyuma y'ibyo bintu byose ari nacyo kigenderewe cyakagombye gukora ibintu byose twe twavuze we bavuze we bazanakomeza kuvuga abantu benshi baba bari kwibaza ese ubu ngubu umugore wa Sabe ahware ameza ati yego umugore wa Sabe ko nta kintu ari kuvuga ubu se ntagiye guhita senya ubu si uyu mugore wa Sabe ari strong how ku buryo ashobora kwicara akabona ibi bintu byose biri kuva muri social media akabirenza ingohe agakomeza gukunda umugabo we wani bishobora kuvuga aribyo bisho no kuvuga ari ibihuha ariko arano batari strong hari abantu batari strong ndabizi hari abagore benshi cyangwa abakobwa benshi cyane cyane nkatwe tuba imihanda hari igihe ushaka ukaba married with someone udakunda social media utabikunda utabona nashaka rwose umuzanemo abahanzi abanyamakuru aba celebrity muri rusange abantu baba bazwi abakinnyi b'amafilme n'ibiki hari igihe inshuro nyinshi abo tuzi bashatse hari uburyo tujya tubona abafasha babo bibereye mu buzima bundi buri out umugabo akajya imihanda mukamuvuga mukagira uti ariko ugasanga hari n'igihe ugera amahirwe mugashakana mwembi muri iyi mihanda mwese muri iyi mihanda ku buryo umwe akina filime undi akina football abarimurira ndakubwiye umwe n'umuhanzi undi ni umudije yego ugasanga aho sava kuko ubusanga mushobora no kurara amajoro muri pati ntakirasa ariko ushobora kwishakira umugore uri pose wibereye mu biri gahunda wigiramo hari rwose ku buryo njye hari abakobwa benshi nagiye mbona ku buryo nanakora introduction nkamwibwira kambira ngo YouTube ntago nyandiye ibintu by'ama YouTube ngo mukora ibiki haba hari ibiki nitavuga cyane ni marayika wigendera nimba tabazi ko imihanda yahiye ntabazi ibi bintu byo gushafwa uwo muntu rwose yaravuze nti umuntu naramubwiye nimba ibyo bintu utabizi uzakomeze wigumire gutyo ntuzabimenye rwose ntuzinjire kuko ari n'umuntu w'umukobwa ubona ushaka kubwira ngo umuhanzi bita runaka ujye umumenya yego akakubwira ati we ntawe nzi cyakoze masamba we ubukwe nagiye mumbonaje kuririmba ukumva n'umuntu ari civiliza ariko ari hirya yabyimye amatwi kubera akazi ko bishobora kuvamo ibintu bitari byiza gira ngo rero umuntu bita Raisa Umurungi yego umudamu byemeye n'amategeko wa Murungi Sabe ibyo bintu byose
akore yagiye kuri Instagram ye iriho post 147 akaba akurikirwa n'abantu 18400 we akaba akurikira abasaga 2123 ngira ngo ngira ngo ya postinze uyu munsi ifoto ya postinze niyo ihera hariho ifoto ngira ngo abantu bari kuyireba y'umuryango. Wow. Iyi foto y'umuryango iragaragara umuntu bita Murungi Sabe ateruye umwana wabo w'imfura, hakaza n'umufasha we Raisa ateruye undi mwana, nta nubwo narinzi ko babyaye undi mwana wabo wa kabiri. Wow, nice family kabisa. Nawe ateruye ukabona ko ari umuryango unezerewe. Tano yanditse iyi post, yanditse ngo turi umuryango mwiza, Imana yaturemeye amashimwe menshi, natwe tuyasangira n'abandi. Ahita shyiraho agatima, urukundo ruganze kandi ruzatsinda iteka. Yego, arongera ashyiraho agatima, ndagukunda papa. I am okay. Nibyiza cyane. Ashyiraho kwa tundi harya entre parenthese kabiri, arongera arafunga ashyiraho aka emoji ko guhoberana, bivuze ngo IM okay bona abana entre parenthese babiri. Yego, ubwo ni papa waba abana babiri, aya ni amazina yabo yasize muri abbreviation yasize mu ntuza mu mpine yanditseho nyine. Ibyo nibyo yabashe kwandika hano. Iyi poste yari itegerejwe n'abantu benshi cyane, muri reply cyangwa se muri comment sabahita hajya ashyiraho agatima. Nibyiza cyane. Abandi bantu bagiye bandika bakomantingaho bisanzwe ya munyarwenya Carapton Kibonke ngo umugore nyawe DJ Brian ndabakunda, Julius Chita always love always win. But yewe urumva abantu baje none iyi posti iraremereye kuko nimba ari ikintu nyine umuntu agomba kumva umugore nyawe mu gihe abantu bari gusezerana imbere y'Imana buri irandahiro irako ibikomeye ibinakubiyemo ibintu byinshi mu byiza no mu bibi aha ni hahandi umuntu yirengagiza ibintu byose. Ibiri kuvugwa bibaye ari ukuri cyangwa ari ibihuha. Aronke umuryango wanjye ndawukunda, nkunda umugabo wanjye, nkunda abana banjye, turi umuryango mwiza Imana yaremeye amashimwe, ndagukunda. Nta n'ikirenze nibyo, nta n'impamvu nta n'ikindi twakagombye kongera. Ubundi sugira ngo hari nta kindi twakongera. Comment ibanyuma, nta yindi comment ibanyuma. Uwo ni we ubifitiye uburenganzira. Nta kindi. Ariko reba ukuntu abantu atari abana beza. Bihorere. Hari abantu bari kumva ko iyi poste y'umugore wa Sabe ari ukurenzaho. Mukanya mbonye umuntu bita before yuko mugeraho nari mvuze kuri Sabe nawe ntago yarekeye aho. Nyuma yuko umugore wa posting ibyo, Murungi Sabe yagiye muri ntuza ye akora ashyira muri Insta story hanyura ubutumwa bugufi bumara amasaha 24 arandika ngo iteka ryose, ashyiraho udutima Raisa Murungi, arongera apostinga iyi foto y'umufasha we aravuga ngo mwiza imbere n'inyuma, ndagukunda Raisa. Mwiza he imbere n'inyuma, ibindi abantu muri kwirirwa mwujya kwigora bari kwigora bavuga ngo mushaka mureke gukora ibindi bintu byose muri gukora. Umugore wa Sabe ya confirmye ko this is the end of the story. Ikindi kandi uyu muntu bita ntuza reka mbere ke ngiye ntago nashimye iposte y'umuntu bita Badrama. Badrama ni umuntu dukunda gushyira mu gace ariko iposte ivuka ni wawe w'indirimbo yago, ibyo birakureba ubundi, ibyo bintu wakoze ni ibiki? Yanditse yapostinze yafashe ya akora screenshot iyi foto Sabe yari postingiye bibereye mu rukundo n'umugore wahita atangira.
ko muvandimwe Sabe sindi mu bagutera ibuye sindi mu bagutera amabuye pe kuko ibyakubayeho bibakobagabo n'abagore ibihumbi ni naho isi igeze abantu twataye umuco but ibi byo kubeshya kukarubanda bubiretse wowe n'umufasha wawe mukeneye gacaca y'ubwiyunge sukuza gusabira imbabazi hano kuri social media ibazo mufitanye birenze uru rwego rwa social media kandi muvandimwe urwarubukira peace and love simbizi nimba Sabe ndako nimba Badrama yabashe kureba mu mitima yaba bombi byumve ko ibibanditse wenda rukurenzaho cyangwa rukwiyerurutsa ariko mbona nimba umuntu yanditse ko akunda undi wowe ufite ikihe gipimo cyo kujya kureba ko ari kuza kubeshya ba ko ari kwiyerurutsa ibibazo bafitanye man abantu barenzaho bakababarira urukundo rugakomeza bajya bavuga ngo urukundo ruruta byose urukundo ruruta ibya amashyari urukundo ruruta inzangano ubunda niho hagaragarira umugore mwiza umugore mwiza wawo ni bavuga bibiri yivuga wahawe ni imana kandi na numugabo warabivuze mwiza imbere n'inyuma nta nibindi nta nibindi buriya iryo jambo nubwo ari rigufi ni intero ngufi ariko igizwe na detail nyinshi mwiza imbere n'inyuma yego mwiza imbere n'inyuma mwiza uko tubibona mubibazo turi kumwe mu byishimo turi kumwe buriya rero imbere h'umugore haba hazwi na nyina hazwi n'umugabo we ni ubizi byari byo kuvuga ngo ibyo mu cyumba ibyo kwihanganira umuntu abantu barashkwana day and night finally ukababona outside yego ibyo baba banyuzemo rero bari mu nzu byose nibo baba babize niyo mpamvu tutagomba kujudging imana ikintu bita urugo it's like ni nigitabo utabashe kugifungura ngo uje in ntabwo wamenye ibirimo ntabwo re wajudging abajya sinzi umwanditsi bavuze ngo don't judge a book by its cover yeah uwe ushaka kubona igitabo kavuga ta uru rutabone rw'isi na rusoma ntabwo wagiye mu imbere ngo urebe containing ibigize ibigize icyo gitabo ntabwo wabimenye ntujudging rero ikindi peace and love ku bantu bose badukurikiye icyo twashaka kuvuga nuko uyu mugore ni umunyabwenge yitwaye neza mu bibazo urugo rwe ruri kunyuramo yego iyi post ngira ngo hari byinshi icecekesheje ariko nabakomeza kuvuga go on icyo twashakaga kumenya nuko abantu benshi bibazaga ko ese mushobora uru rugo rushobora koko gukomezanya uyu mugore ashobora kwihanganira ibi bintu akomeza kukuna umugabo kadusoreza aho yego nokuri this is the end of story abavuga barekera bavuge gushimira cyane mwanya n'ibitekerezo dushimira n'abantu badukurikiye mujye mu bitekerezo kandi ibitekerezo byiza nibyo bakeneye uyu muntu ari mu bibazo nk'ibi dukeneye ibitekerezo nk'ibyiza byubaka peace and love.